Ni iki gitumye uza kunyicara iruhande? ese kubona ari nce hano ikibazo cya kibiri Gitabamo se uje kwiturana insanga indi kuzanye hano. ndagira ngo ubwire nubwo twagushimise ntabwo ariko twese tukwana. None ni iki? Ni iki? Nimba mutanyaga none ko nyikiri hano. Ntabwo ariko twese tugufata ngo tugufate na cyane kutabayeho nabi hano ngaho. Mu miki se maye mu miki. Menyera ku rukundo se? Bamwaranziritse mukanjura mu nzu iminsi 3. Kuba umurankunda ari ikintu kizima mwamaye. Nawe nguravuga. Ariko buriya wawe uzi ko ari wo muntu umeze neza hano ngaho. Muteze sobanurira. Buriya dukora ibishoboka kugira ngo ube umeze fresh. Cyane ko amakosa ataturutse kuri wowe kugira ngo uri hano ngaho. Urumva yuko amakosa gabaye ari ya mukuru wanjye. Ntago ari ngewe rero mugomba kubishiraho byose ku mutwe wanjye. Mundeke nigendere. Ntabwo uri kubyumva. Aso nagira ngo ubwire ko ibintu birangira uzasubirayo. Chaka kuva hano kano kandi. Sasubira ryari se ndashonje simbuka koga nganashonje na famille mabarankumbuye sati jama urasanye ndavuga bano neza ngibikini bisukumjira bikini naje. Ibyo uvuze nibyo ukumbuye umuryango wawe. Gusa nyine ntabwo wari wagarura ibyo watwaye. Njya bitwaye. Nibyo koko ushobora kuba uri kuzira amakosa ya mukuru wawe utazi ukuntu ibintu byagenze. Gusa bitewe n'amakuru boss yaduhaye. Umuryango wose kuva ku ruhinja kugeza ku mukecuru mwigiraga abanyabwenge. Ngo ushatse kuvuga iki bwo? Nshatse kuvuga ko nta cyizere na kimwe twagirira umuntu uva muri muryango. Mu gihe Maria boss ari yagera hano yavuze ko utagomba kuva. Ariko nigera hano uzahava. So ariko nyine niyo utahava kuva njema kandi nkaba narakwishimiye nzakoresha igishoboka nzakora igishoboka cyose uve hano ngaho. Kizabazana citeguye yuko ashobora no kuba intambara bose kibazana. Niho twebwe hazahita haza abantu babiri gusa abandi babiri bace mu gikari rwaruzu twana rusenye kuko namara kumenya neza ubundi bamusigamo mundu ariko tutazi neza icumba barimo fofurira ibyo azabidukorera genda akitembagaza azarebamo kimwe kigifite imbaraga muri ku buryo azaza akaduhereza amakuru y'amindano ukuntu bimeze. Noneho umunsi bazaba bapanze nugera babiri bazazana na Fani abandi babiri bahite baca mu gikari isaha twapanze cyo kuhagira nyine batangiye kuganirira ku meza abandi tayari nabakazaza bakageze kuri tumara kubona sinyare gusa yerekana ko bamaze kumufata bamukuye aho ngaho. Umva ni hasi kiriya kigabo tugomba gukumbagurana mpaka kandi kibona bigenze kizahita gihindukira kije kugira ute kumufungiranya. Nikigerayo rero kizasanga twamaze kugira ute kwigendera n'umuntu yagiye kiye. Wewe ubundi mabuja namara kubona umwana we uri gutekereza kazaba ariko kubaza nga mama ari ngo Brenda nk'imari mwatwe ni mari kizahindukira cyo kize kumureba gisange twe twamutwaye kera. Ibyo kuvuga ngo burafanu na umujinya afite no kubona uramura umuntu amara kumubona utekereza ko hari ikindi azaba ari kutubaza ntacu. Ibyo nanjye nago mbyanze mbere na mbere tugomba gusubiza uriya mwana mu rugo. Ibindi nanjye nago mbyanze imari igomba kuba yacu ntacyo bitwaye kabisa. Nuko nguko niko tugomba kubikora ntabwo azindi mpinduka zigomba kugaragara muri twe kudusubiza inyuma. Ubu birahagaze upangu twawupanze kabiri tugerayo mwana tukamuzana. Hari ikindi turaza kumenya umunsi bapanze uko uzahura bwa nyuma kugira ngo amuhereze iramari uko buracasigaye kiri kuvuga nyine ngakirushije ubwenge n'uburakari ni iki kitekereza ko ashobora no kuba atanayifite imari. Aramuhamagara noneho amwereka yuko ibyo kuba yari ari kumukinisha yabivuyemo amwereka ko yamutinye amubwira ati ndemeye imari ndayizana. Niba mara gupanga umunsi ntazatangira kugenda arakirisha mu mutwe agitera umujinya bizatume nyine naco gitekereza uwo munsi ko kizakoresha imbaraga zidasanzwe. Ubwo se waranyishimiye. Muramfata muranchimuta munzana hano. Yeah, of course ndarakwishimiye. Ari bishimiye bene wanyu. Ahubwo mwebwe ikintu uyu mukino mwatangije ku muryango wacu biraje babereye. Wa mukobwa we tuzi. Naragukunze kandi biba ngombwa nzakuvana hano. Nta kibazo ufite uri mu buzima buzima fresh.
ibintu biri kubara ko bitangiye kuncanga. Aba bagabo ko ndi kubona basa n'abari guhindura imvugo, kandi bahindutse aho ibi bibazo bitangiriye. Wagira hari umukino bari kunkina. Ikibazo cy'imari, Brenda umwana wa Mabusha ntabwo mbizeye. Kariya gakobwa ni fofo, ndagerageza nkavanemo amakuru numve ko hari ikintu kabo kabiziho. Gusa abagabo bari kwihinduka, ntibashaka gukora ibi, imari kuyitsindira. Oya, ntabwo mbizeye, ndashaka icyo mbikora. Umva wa mukobwa, amakosa y'abakuru bawe yose ugiye kwirengera. Nibiba ngombwa ukuremo impyiko nzigurishe, ukuremo ama-PS akenewe. Rero ko nagaruza amafaranga yawe. Ariko niwemera tukaba inshuti, ukampa amakuru yose, ushobora kumbwira aho imari zanjye ziri. Nta makuru y'imari zanjye wampa. Ndabizi iwanyu mwese muri abanyabwenge, muzana ibintu by'ubwenge bwinshi. Ndagira ngo nakubwiye ngo wemere tube inshuti, umpa amakuru yose adafite n'agatotsi na kamwe. Tuza turi inshuti. Icyo nshaka ni amakuru, nta kindi nkeneye. Nta kindi nkeneye. Kandi ubuzima bwawe ubwiteho, kuko nutayampa ama-PS yawe yose arahita ajya ku isoko. Ngo tuzumbwire. Fotaye, iyo urebye Fabricio uburyo dukora, ubona ataramaze kubimbatira muri uru rugo. Fabricio mani, mbona hari ukuntu ashaka kuzana ibintu by'imikino mu kazi, ariko buriya urangiye ntabwo anzi. Ashobora kuzahingutsa akantu gatoya k'umuntu, njye byose nabimugereka. Icy'ingenzi rero agomba kureka tugakorera hamwe nka timu. Twebwe icyo tugamije ni ukugarura umwana, ubundi bori karibwa. Ubwo rero agumije kuzanamo ibintu byo kurya, aravuga ngo ariko singo Brenda umwana wa Mabusha abashaka kwigira inoni wo kudusumbya yuko aka kazi twese tukarimo tugakunze. Yari ari kugumiza kubivuga kuriya, bameze nk'aho agiye kwibagirwa nawe impamvu ari hano. Ati rero ntabwo bivuze yuko tugomba guhora, ntabwo umuntu agomba guhora kuri rev imwe. Ndabyanga. Icyo kintu rero reka, ubwo yaturitse akabivuga akabihingutsa muri twe, nubwo tutamweretse ko hari imbaraga twabihaye. Nawe tugomba kumutekerezaho kabiri. Imyaka 15 tumaze muri urugo ni myinshi, kandi iterambere wabona ntaryo. Urumva rero kuzana ngo none ngo umwana ngo njye niyo mpamvu na mari natumye ibura mbishaka. Urumva urafabu kugeza ubu umenye neza ko adasobanukiwe neza n'ahantu Brenda ari. Twebwe ariko tugomba kubikontorora, uretse ko nyine buriya fufu kuba bizi azadufasha kugira ngo uriya mwana agaruke. Nayo mpamvu ku kintu twiteguye kuba twagabanaho, hari uruhare rw'iki fufu wazadufasha. Ko biriya biniga buriya ntugire ngo hari ukuntu twe twapfa kubihinguka imbere ngo tubineke. Fufu niwe uzabidufasha. Numvishe Fabo ari kwijana neka fufu, ariko ngo buriya ngo ntabwo wabuzaho ngo Brenda ngo yaraye. Ariko nawe ahitamo ubwana agace kuri, aravuga ati nje yansize hanze. Kandi na Tiger yigendera aravuga ati yansize hanze, arinjira mu mutekano arawizeye, agiye kubonabona ntagarutse. Ariko ibyo ngibyo ntacyo bivuze, kuko nje byabaye byose ndabizi. Ibyo twe tugomba gusubira turi gukurikirana ni iriya mari na ibindi by'abandi babuze. Cyakoze bizadufasha no twagarura mwana wa Mabo. Nico ngicyo cyo kwitaho. Tugomba twita
uzi kugira ngo mbikore hirya. aha icyo nshaka kubikoraho amakuru uzi kandi ndabizi ko yazi neza, urayazi neza yani. Tuza umpa amakuru yose, ntugire n'agatutsi usigaza ko gusinziraho n'isabunda. Ngaho mbwira. Cyo kumenya ari Mariya. Aha, bivuge ngo uzi aho ziri, urahambira. Nagira ngo nkubwire uvuge utuje umpa amakuru yose. Reka twumvikane. Nshake aho Mariya yawe yabiri. Ariko uri kubimbwira nk'umuntu ahari umaze kumva ko nimba nkubwiye ngo tuza umenyereye. Ntabwo ndi kukumenyera. Urazi neza aho Mariya ndi. Cyo kubera ko andizi. Ndayibona gute? Fata neza, umware neza, utabikora. Ufate neza. Fata neza unyumve. Ushobora kureka Mariya yawe ahiye. Ariko imiryango y'iwanyu we mwizi ko mwigira abanyabwenge. Ndagira ngo nuza kumpa amakuru wirinde kuzanamo ibintu by'ubwenge bwinshi. Ufate neza. Umva mubwire, ibyo byose nakabikoze. Bakuru bawe bagiye banzanaho ubwenge bwinshi, none nawe ndabona ari cyo bintu ugiye gutangira kunzanaho. Papa isi. Bona insa nk'injya. None ahambwira aho imari yanjye. Gira vuba. Nakubwiye ngo tuza ndaguka aho Mariya yawe. Nona. Nizera. Ndayikora. Ariko uzi n'ikindi, ndagira ngo ukure ubwo bwenge, ugabanye ubwo bwenge. Nonaha ushobora kumbwira imari zanjye ziri. Nta yandi mahitamo. Nshaka kugaragaza imari zanjye ziri. Mariya yawe nayo kugaragariza ariko mvuye hano. Bitari bwa bwenge bw'iwanyu. Byari ndi muhora munzana. Ntabwo ushobora kunsobanurira imari zanjye ziri. Ibindi ndabyikurikiranira nsobanurira. Nakubwiye ngo nakwita Mariya yawe ariko mvuye hano. Ukunda kandi ko mfite ubwenge. Bitekerezeho iminota 2. Wanyereka imari zanjye aho kuvuye hano. Yego. Ndaza kumenya neza ikintu ndi kugukoresha. Kuko imiryango y'iwanyu mwigira abanyabwenge bwinshi utaza gukora ikosa.